uburezi ufite ireme ni inkingi ya mwamba koreje uheza hazaza h'abana bawe. Karenge Advent Second School n'agakoni ko kwicuma mu migambi hamwe y'uburezi. Tubafite imyanya mu cyiciro rusange ndetse no mu mashami atandukanye y'umuyingiro nka Software Development, Networking, Mastering, Electronic Service and Telecommunication, Automobile Technology, Tourism, Accounting, ndetse na Computer System and Technology. Abana bahabwa uburere bwa Kristo kandi imibereho yabo nta makemwa. Hamagara kuri iyo nimero maze nawe umwana wawe yakirwa mu rugo rw'umutuzo. Karenge Advent Second School, Strive for Excellence in Services.